Yesu ashimwe cyane bakunzi b'umusaraba, bakunzi ba televiziyo y'urukundo, bakunzi ba Yesu Kristo. Dushima Imana cyane ikomeje kongera kuduhereza akanya kugira ngo tuboneke imbere yayo, tuyishima tuyimbaza. Ni umwanya w'amahirwe, ni umwanya udasanzwe cyane, umwanya wari we wese atapfa guhita abona. Ukabashakisha umwanya ni benshi ariko abawubona ni bake cyane. Imana ishimwe cyane ko yaturinze, nawe yabanye nawe yarakurinze. Imana ishimwe cyane kuko yagiye iturinda uko bukeye n'uko bwije. Dushimana cyane ko ikomeje cyane gutwongera iminsi yo kubaho. Uyu ni umwaka w'inyongera Imana ibakongera kugira ngo ukomeze cyane ukuri benshi Imana icyubahiro. Nicyo kintu cya mbere biba gikenewe, nta kintu biba gikenewe hagati kuri wowe. Ikimana igushaka urakizi. Mwese ndabasuje cyane, abari mu mpande zitandukanye, ari abo dukunda kubana, abari mu Burayi, abari muri Afurika, abari muri Aziya, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari cyane mu gihugu cy'u Rwanda, aho tuba turi, abari ahantu hatandukanye muri rusange. Mwese ndabasuhuje. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bukomeze bana mwese, n'amahoro n'imigisha ava ku Mana Data twese bikomeze bana namwe, kandi mukomeze cyane muhirwe mu byo mukora byose, ari abakiryamye isaha, ari abari mu kazi bari gukora, kuko ndabizi neza ko amasaha agenda ahinduka, bigenda bihinduka bitewe n'ahantu baduherereye, kuko musanga ari ku manywa ndari nijoro. Turashimana cyane ko ibi yakomeje cyane kubana ateka ryose, ikaba yaturinda uko bukeye n'uko bwije. Ni akanya k'agaciro cyane Imana iba yaduhaye. Inshuti y'umusaraba, wowe utari wakora subscribe, reba ukuntu wayikora, ukore subscribe kandi ugikore na like cyane na share, ngo cyane ubutumwa bwiza cyane bukomeze cyane bugere ku bantu batandukanye, kuko ikimana dushakaho nta kindi nuko tugomba kweza tugakizwa. Ikimana kinene nta kindi Imana dushakaho. Rero mureke cyane nuko twasenga Imana, maze dukomeze cyane no kumva cyane ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana Imana tugene muri akanya, maze turyumve, maze turyiteho. Kandi icyo ngwisabira cyane nuko wakizwa, nuko Imana yakomeza cyane kwegera kurusha ibindi byose, nuko wakomeza cyane kuba umuntu wemerwa n'Imana, Imana ikakwishimira kurusha ibindi byose. Amena. Imana uko yakwemera cyane kurusha ibindi byose, Imana ikakwishimira. Uko cyane kuba wakwishimirwa n'abantu ntabwo yagira agaciro, ariko iyi Imana yakwishimiye bigira agaciro kadasanzwe cyane, kandi uboneka uri umuntu umara umuntu asanzwe cyane, kuko uba uri umuntu w'agaciro cyane imbere y'Imana. Uko Imana yakuremye ifite gahunda, Imana yakuremye kandi bishaka, ntabwo yigeze ikuremye igira ngo bizagende gutya na gutya. Abo tugiye kubana bwa mbere, nta wundi muri kumwe cyane, ni Samuel Mutezimana muri kumwe. Icyambere cyo nuko wakwemera cyane Imana ikaba yaba mu buzima bwawe. Uko iyi Imana iri mu buzima bwawe, nta kintu kimwe cyo cyagutera ubwoba, kuko nta bizaza na kimwe, nta kintu na kimwe uzigera uhura n'icyo cyava ngo ujye bibe cyagutandukanya n'Imana. Uko Imana iri mu ruhande rwacu, mubisha wacu ninde? Nta mubisha ushobora kuba wabona. Uko icyambere cyo Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Amena. Imana ishimwe cyane. Mureke rero dusenge Imana, maze dukomeze cyane twumve n'ijambo Imana tugene muri kano kanya. Igikenewe nuko waryumva kandi rikaba ryaguhindura, kuko kumva ni kimwe no gushyira mu bikorwa ni ikindi. Kuko abantu benshi cyane barumva ariko kugira ngo bashyire mu bikorwa byaranze burundu, ariko dukeneye yuko abantu bumva bakabasha no mu bikorwa ibyo bajya bumva. Amena. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ihebuje. Tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye ko abanye natwe Data, waraturinze akomeje kuba natwe muri byose. Nushimiye imbazwe, tugushimiye akanya uduhaye ko kuboneka imbere y'ubwiza bwawe. Ni akanya kadasanzwe, ni akanya k'agaciro. Nyemera cyane uzubana n'ijambo ryawe tugiye kumva, ari ijambo uzufasha ugiye kuryivuga, n'abagiye kuryumva bafashe. Ureke ijambo rihindura imitima abantu benshi mu izina rya Yesu. Urakoze kubikoze, sarye neze nzi kubikoze kwa Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Mureke turimba n'indirimbo ya 99 mu ndirimbo z'agakiza turimo kuririmbana. Reka turirimbe. Shatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru
ubwo rero ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu cyangwa se ngo nshidikanye kugukurikira uzaze uca uwo mugozi uzabumbosha umutima nezezwa no kubohorwa nkabona uko ngukore urandinde mwami Yesu ntunganiriza imiga niba rero niba naniwe uruge uzanyibutse uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto ukazahoza ibyo byose haleluya ugeze iwanjye haleluya uti ngwino mwana wanjye haleluya hasigaye umwanya muto ukazahoza ibyo byose haleluya tugeze haleluya uti ngwino rero uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya ukazahozwa ibyo haleluya ugeze iwanjye mu ijuru haleluya. Imana ishimwe cyane. Iyi ni ijambo ry'Imana kuko buriya iyo umuntu ari kuririmba bari gusenga inshuro zirenze ebyiri iyo umuntu arimo araririmba gusa icyambere cyo iyi ngiyi ni icyifuzo umuntu yari yagize cyo kuba yakurikira umwami Yesu, ariko icyambere cyo yarimo amwereka nshatse kuba nagukurikira buri munsi mwami Yesu, avuga ngo mu gihe cy'ibyiza n'igihe cy'ibibi ngomba kuba nagukurikira, akamubwira ngo ariko uzaze uca uwo mugozi ushobora kuba wambera inzitizi zo kuba nakwegera nawe, mu gihe hagize icyaza kikaba cyandesha inzira yawe, kikaba cyandemera muri uru rugendo. Icyambere cyo urugendo turimo tujyamo rwo mu ijuru, ahangaha ni urugendo rwagwemo abantu benshi batandukanye, niyo mpamvu nawe ntabwo ushobora kwirata ngo uvuge ngo njyewe ahangaha ndi kumva nshoboye. Niyo mpamvu ujya tuvuga ngo dushoboza byose na Kristo uduhesha imbaraga, kuko uru urugendo rwo kujya mu ijuru rurakomeye cyane kandi uraremereye. Hatabayeho icyo bita imbaraga z'Imana, hatabayeho icyo bita ubutware bw'Imana bukaba bwakubaho, bukaba bwakuguma iteka ryose, ntabwo washikira cyane, ntabwo washobora kuba wagera cyane muri iyi nzira, kuko iyi nzira igwamo abantu benshi batandukanye. Abapasitori bayigwamo ni benshi, abashumba bayigwamo ni benshi, abavangisite bayigwamo ni benshi, abahanuzi ni benshi bayiguyemo, yagwemo abakristo benshi batandukanye. Ariko igifite agaciro nuko wabwira Imana izijya ibana nawe iteka yose muri uru rugendo, kuko icyambere nta na kimwe wakwishoboza. Amena. Nta kimwe wakwishoboza cyane muri uru rugendo. Urugendo rwo kujya mu ijuru ntabwo ari urugendo rworoshye, ni urugendo rusaba icyo bita imbaraga, kuko abenshi cyane kubera ukuntu baba ari kubona urugendo ukuntu ruba rumeze, abenshi cyane bamaze kugenda basubira inyuma, kuko barareba bakabona aho bagiye, bakareba ibibategereje mu nzira bagomba gucamo, bakora byinshi bitandukanye, bigatuma badeviye cyane intego y'urugendo, bakisanga bagiye mu bindi. Niwe usanga umuntu yari umuntu ukorera Imana, ariko ugasanga ntabwo akiri kuvuga ibyo Imana yamutumye, ahubwo arimo arashaka ibyanezeza abantu. Kubera iki? Kubera ko ari kubona mu rugendo harimo ikibazo gikomeye cyane. Ariko ijambo ry'Imana ramubwira cyane ngo abo bose bapfuye bakizera, batari bahabwa ibyasezeranyije, ariko bajyaga babiroba cyane bakagira ngo ni ibintu cyane biri hafi yabo. Ariko kuko icyambere ntabwo bitaga cyane ku buzima bari barimo abo ngabo bose, batega bakavuga ngo ikigaragara twebwe turabashyitsi cyane muri iki gihugu cy'abandi, bigatuma cyane isi nayo ubwayo ivuga ngo n'ubundi mwebwe nta nubwo mukwiye kuba muri ab'isi iteka ryose. Bigatuma cyane bavuga ngo twebwe turabashyitsi muri iyi si, turabashyitsi n'abimukira, mbese tuzajya iwacu harahari, iwacu hariho cyane iteka ryose, maze bakuba bifuza cyane
ko bazabona Kristo, bakijana Kristo iteka ryose mu bwami bwo mu ijuru. Bigatuma cyane bavuga ngo ntabwo twakomeza cyane gukora ibyaha kubera ko twamaze kumenya neza aho tugiye, twabonye ubwiza bwaho, twabonye yuko ari eternal life, umuntu wese agomba kuzaba mu iteka ryose. Amen. N'ubuzima uzabaho iteka ryose, ubwo buzima kandi uzabubamwo. Imana ishimwe cyane. Ni eternal life. Muri make ikintu cya mbere cyo ugomba cyane kugira intego, kuko ngo be wagenda cyane muri urugendo rwo kujya mu ijuru. Nuko ugomba cyane kuvuga ngo ngomba cyane kwibagirwa ibiri inyuma, maze kumva cyane nsingiriye cyane ibiri imbere yanjye, kuko ibiri imbere bifite agaciro cyane. Maze kandi hari n'ikindi bita ikamba Kristo yaguteguriye wowe ugomba kuzakira. Imana ishimwe. Hari ikamba Kristo yaguteguriye. Icya mbere cyo ntabwo nahora cyane nibaza cyane ku bijyanye n'urugero, cyangwa ukomeze kujya urundemera iteka ryose, cyangwa mbe nateshuka cyane kubera ko ndi kubona intambara ni nyinshi. Ariko maze nta kindi saba Uwiteka gufashe, Uwiteka gufashe cyane, kuko ushobora gusanga warabaye cyane mu gakiza imyaka myinshi, ariko akantu gato cyane kazi kwa kakubuza ubugingo. Amena. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Usanga mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero, rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero ngo tugiye gusomaho. Turasoma duhereye cyane ku murongo wa 5. Rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cya mbere ku murongo wa 5 niko tugiye gusomaho. Niko tugiye gusoma. Hari amagambo avuga ngo imutwe y'ijambo ngo ibyerekeye ingeso za Kristo. Ibyo abari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene data, gukunda bene data mukongereho urukundo. Muri make ndumva cyane jambo nshaka ko tuganireho cyane ni ijambo dusanga cyane kuri igice cya mbere ku murongo wa 5 avuga ngo ibyo abari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongereho ingeso nziza, ndumva ingeso muzongereho kumenya. Ndumva cyane nshaka ko tuganira cyane ku kintu bita ingeso. Ijambo bita ingeso, ingeso nziza. Iyo bavuze ingeso nziza bisobanuye yuko hariho n'ingeso mbi, kandi abantu benshi cyane ikintu bujuje cyane nicyo bita ingeso mbi. Buriya Zaburi ya 50 kuri 23 amagambo avuga ngo cyane ngo untambira ishimwe wese ngo aba anyubahiriza, ariko umunyageso nziza ni uzabona agakiza. Bisobanure ngo gutamba ishimwe, iyo uvuze ngo untambira ishimwe, gutamba ishimwe harimo icyo bita ngibi ngibi ndi gukora byose ndiwe natamba ishimwe. Niba ari ukubwiriza ni ugutamba ishimwe, niba ari ukuririmba uba uri gutamba ishimwe, niba ari ukuvuga ngo ni umushumba, uri apostle runaka, uri umuyobozi w'itorero runaka, uba uri gutamba ishimwe. Noneho akavuga ngo ariko ingeso nziza nizo zizatuma cyane ugira ikintu bita agakiza. Uzabona agakiza kubera ingeso nziza. Ntabwo uzabona icyo bita agakiza kubera ko yoboye amatorero menshi. Ntabwo uzabona icyo bita agakiza kubera yuko waririmbye neza. Ntabwo uzabona icyo bita agakiza kubera yuko wabwirije neza abantu benshi barakizwa. Ntabwo uzabona icyo bita agakiza kubera yuko waririmbye uba umuntu w'ikirangire cyane urakomera cyane. Ahubwo uzabona agakiza bitewe nuko wagize icyo bita ingeso nziza. Yesu nashimwe cyane ngo untambira ishimwe wese ngo abanyubahiriza. Untambira ishimwe wese aho yava akagera abanyubahiriza. Ariko umuntu wese umunyangeso nziza, uwo nguwo ingeso nziza nizo zizakwegera, nizo zizakwinjira mu cyo bita agakiza. Iyo ufite ingeso nziza cyane zikujya mu cyo bita agakiza. Ariko dufite ikibazo gikomeye cyane, abantu bafite ibingi byo gutambira Uwiteka ishimwe ariko badafite ikintu bita ingeso nziza. Bisobanuye ngo agakiza ni impano Imana yaguhaye, c'est très différent, ni ibintu bibiri bitandukanye cyane. Bisaba ngo rero ugomba cyane no gushaka icyo bita agakiza. Nuko ufite iyo mpano ukaba wabuhanura cyane abantu benshi bakemerwa, ukaba uri umuntu ubwiriza cyane, ukavuga ijambo ry'Imana cyane, abantu bose bagakizwa. Ariko wowe udakijijwe, udafite ikintu bita ingeso nziza, nta gakiza ufite. Witegure neza cyane umugabane wawe uzawuherereye. Yesu nashimwe cyane.
ntabwo tugomba kurebera umuntu mu makoti aba yambaye, ntabwo tugomba kurebera umuntu muri ya myenda miremire umuntu aba yambaye, kuko nk'urugero hari amadini amwe n'amwe abantu benshi cyane babarebera cyane ngo bambaye ngo abagore bambaye ibintu bigera nko ku birenge, ni urugero gutyo, ugasanga n'ikindi ngo bateze n'agatambaro mu mutwe, ariko ntabwo ari byo bizazana agakiza, kuko wambara ibirebire n'ubundi ukisanga wanasambanye kandi wambaye n'ibirebire. Yesu nashimwe. Ukisanga cyane umuntu agaragara yuko ari umuntu mu itorero bakaba bamuzi nk'umuntu w'inyangamugayo, ariko ugasanga ibyo bintu uyu muntu ajya akora mu rugo ukuntu biba bimeze, ugasanga iteka ryose byerekana yuko afite icyo bita ingeso mbi. Nta ngeso nziza na gato umuntu nawe ubwiwe abyizo yuko rwose ari umunyangeso mbi. Yesu nashimwe cyane. Buriya dufite ikibazo gikomeye cyane, kandi iri jambo bita ingeso, iyi ngeso izagusuzuguza, iyi ngeso izakwandagaza mu bantu bose. Niyo mpamvu usanga abantu benshi cyane amadivorce yakomeye cyane gukomera, ni ukubera ko ikintu bita ingeso cyakomeye cyane gufata indi ntera cyane mu gihugu. Amena. Ingeso yafasha n'izindi ntera cyane mu gihugu ikomeye cyane no ku isi yose. Ikintu bita ingeso yakomeye mu buryo budasanzwe, aho uri gusanga umugabo araza akaza akagutereta ari umusore ubona cyane ari umuntu ukijijwe, ubona cyane ari umuntu umeze gutya na gutya, ariko ingeso ziwe utangira kuzibona ukimara kugera mu rugo, ukibaza uyu nguyu ni wa muntu narinzi cyangwa n'ubundi bampinduye bampaye undi basa. Ukibaza cyane uyu muntu ni umuntu se bampaye umugabo, ni umugabo bampaye se cyangwa ni umudayimoni bampaye? Yesu nashimwe cyane. Ugasanga iteka ryose abantu nka babiri, ugasanga umugore ageze nk'imbere y'umucamanza akavuga ngo umva rero nyakubahwa, kugira ngo avuge bagiye kuba ngo bakore divorce, agatangira akarira bagategereza, kuko icyambere cyo mu bucamanza ubundi bagenda ku magambo bavuze, ntabwo bashobora kugenda ngo ku marira yawe kubera kurira. No, ugomba kubanza ukavuga ijambo ryo kuba ngo baraza kugenda ngo kure monso y'ibyo wagize gutya na gutya, ntabwo bishoboka. Bo rero wabonye komeje kurira, nibwo umucamanza bamudetse, nawe rero arebye abona nta yindi nyungu iribuze kundengera usibye kuvuga. Avuze ijambo aravuga ngo uyu mugabo mwampaye ntabwo mwampaye umuntu, ahubwo mwampaye impyisi. Babandi bose ukuntu bari bamuzi nk'umuntu uyoboye company, afite yambaye karuvante, yambaye ikote ryiza cyane, ni wa muntu uhora cyane yambaye inkweto nziza cyane irabagirana idasanzwe cyane, ni wa muntu ubona utanga cyane mu kazi hose, ukabona yahereza cyane abakozi bose muri rusange. Ugasanga ni wa muntu n'ahantu hose no mu rusengero baramuzi cyane nk'umudiyakoni, bamuzi cyane nk'umupastor, bamuzi cyane nk'umushumba, ugira cyane indangagaciro zidasanzwe, ari inyangamugayo. Akaba ari wa muntu bazi cyane uvuga ngo ngewe bw'cyane gutya ariko bimeze, ariko uwo babana we amureba akabona ari inyamaswa, akabona atari umuntu. Handi hose yize bamubonaga ari umuntu cyane, babandi bose biganye, abo bana mu itorero, abo bana mu kazi, bakumva umugore akavuga ngo ni impyisi. Ntabwo uyu nguyu ni impyisi mwambaye, nta muntu muzo mwigeze mwumpereza. Nabo ubwabo rero bikabacanga, bagitebereza cyane. None ubwo niba ari uko bimeze, reka twumve n'uruhande rw'umugabo. Umugabo nakaza ngo kame bwana antuka uyu mugore mwampaye, so ntabwo ari umugore mwampaye, ahubwo mwampaye ingurube. Urumva rero ibintu bibiri bizahura gute? Urumva ingeso y'ingurube n'ingeso y'impyisi bizahura gute? Bizasaba yuko ujya gushakira impyisi ingenzi yawe y'impyisi, ingurube nawe ukajya kuyishaka n'ubundi ingenzi yawe y'ingurube, n'ubundi bikabana ari ingurube ebyiri, bikabana n'impyisi ebyiri, nta kundi. Kuko icyambere cyo ibyo bintu urumva yuko we areba akabona ingeso z'uwo mugore zimeze nk'aho ari ingeso muri make z'ingurube, kuko icyambere cyo muzi icyo bita ingurube nta murazizi. Ariyo mpamvu ababwira ngo icyo bita ingeso irakura iteka ryose, kuko iteka ryose niba waratangiye ukiri umwana muto uhora ukorakora, n'ubundi numara no gukura bizaba ikibazo gikomeye cyane. Uri ku ishuri wasanga cyane wisanga n'ubundi iteka ryose uhora wiba, ugasanga wiba uyu munsi wige ikaramu, uyu munsi wige ikaye,
ariko ejo uzisanga wibye n'imodoka, ejo uzisanga cyane wibye na banki. Kubera iki? Ingeso irakura cyane, ingeso irakura, kandi ngo ingeso imaze gukura irarenga cyane, ugasanga kiba ikibazo gikomeye cyane. Kandi abantu benshi cyane bari mu cyo bita ingaruka z'ingeso bagiye bazamukana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo umwana wawe ugomba kubamenya ijambo ry'Imana akiri mutoya, kuko uwo mwana iyi saha hari ingeso wamutoje, ingeso uwo mwana avukanye imeze nabi cyane. Niyo mpamvu iyi saha uri gusanga umwana ariko yanakunanira. Kubera iki? Kubera ko hari ingeso runaka wamutoje, kandi iyo ngeso iri muri mugihe cyane icyo bintu bita ingaruka zidasanzwe. Bisaba ngo nta wundi wabigiramo uruhare usibye wowe. Yesu nashimwe cyane, Imana ishimwe. Nta wundi wabigiramo uruhare usibye wowe. Ikintu bita ingeso, abantu benshi cyane bafite ingeso, ingeso zimeze ukuntu. Mbabwije ukuri, Imana iyi saha tuvugana, Imana igiye kuza kurimbura umuntu wese ufite ingeso mbi, udashaka uri mu gakiza akaza akabesha ngo ari mu gakiza k'Imana kandi afite n'ingeso mbi. Uwo muntu wese Imana igiye kuza kumurimbura, imukure mu nzira. Ntabwo nakomeza kubangamira abandi. Abantu benshi cyane Imana igiye kubica, igiye kubica mu buryo butagaragara, ku buryo bw'umwuka. Umuntu akagenda n'ubundi ari umurambo, ariko mu buryo bw'umubiri ukabona ngo ni umuntu muzima. Akaza akayobora kampani uvuga ngo ni umuntu muzima, ariko kubera ingeso ziyo n'ubundi Imana yamaze kubwica burundu, yaramukuyeho. Imana yiteguye cyane kwica abantu benshi cyane kubera ikintu bita ingeso zabo. Mwagize ingeso mbi cyane zidasanzwe, Imana idashaka, idatanezeza Imana. Ariko Imana ikeneye yuko iyi saha tuvugana baza cyane wengere wisuzume. We kwirirwa uvuga ngo ngiye ngo ndi kanaka, umwanya wose waba uhagazemo baza cyane wibaza cyane, uyu mwanya mpagazemo ndi mukuri ku ijambo ry'Imana, uyu mwanya mpagazemo cyane ingeso zanjye zimeze gute? Yesu nashimwe. Umuntu wese w'umunyangeso mbi Imana igiye kumwica, Imana igiye kumurimbura. Kuko ijambo Imana itubwira ngo ntabwo umwuka wanjye uzajya